Reka nawe, uyu mugore uri kubona kuri screen zawe yitwa Giramata, ni umukene, yabyaye umwana baramwiba. Inkuru ivuga yuko uyu mugore akimara kubyara uno mwana witwa Ivi, abakire bahise bamugura. Abaganga barangije bamubeshya ko umwana yapfuye. Mama we, n'uyu uri kubona kuri screen zawe. Reka nawe, Giramata nyuma yo kubwirwa yuko yagiye muri koma, umwana yabyaye agapfa, yaje kwibaruka undi mwana amwita Keira. Reka nawe, uyu Keira azi ko ari umwana umwe iwabo, ntabwo azi ko afite umuvandimwe wabyawe na nyina akibwa akajyanwa za Kigali. Gahinda we, ryama nasha. Uyu we ni umushoramari, ntakunda kuba mu gihugu, yitwa Ngarambe, akaba afite uyu mugore yitwa Gaju. Gaju we ntabwo ashaka kubwira umugabo we Ngarambe yuko atabyara, byatumye ajya mu cyaragura wa mwana twababwiye kare. Ii, reka nawe, Gaju we yabwiye umugabo we Ngarambe yuko yagiye mu isafari amuteye inda y'uyu mwana witwa Ivy. Byahe ko cyamwibye? Reka nawe, ni gute Ivy yaje gusanga yirirwa atoteza umuvandimwe witwa Keira atazi ko bavukana? Ibi byose muzabikurikira mu iserie yitwa Umwana Wanjye. Bitaishia wapi? Macho kuruninga. Reka nawe. Ngaho manura, manura, manura. Uretse ko buriya twashatse uriya mwana kugira ngo twibe kiriya gisaza imitungo, twibanire. Ahubwo noneho dore ikintu ugiye kukubwira: ejo nzagaruka hano nsanga umwana wanjye hano. Wamwumva wamujyana i Kigali, mu ishuri. I Kigali? Kwiga. Akoze kubita abana kiruti ntakiri umwana. Ivy, nta kibi turimo. Ubundi ni ikihe kintu cyakuzanye muri uru rugo? Ntabwo waje hano kuryama. Ugera hepfo, ujya hepfo, umwaka impapuro umufata, umwaka impapuro umufata arimo. Ariko mana, narabivuze, ubu se simbifatiye? Eh? Ubu nanone, ariko sha, ubu se nanone hari ikintu uri bumbeshye? Keira, narakubwiye ngo kuri Rukazi ndica nkayibona. Kutanterera ipasi, ugiye kuba umukozi wanjye ninjira ku kigo kinini ko tubana. Ok, ntabwo nzongera kubikora. Promise. Sine kuko urangambaniye. Cyakoze Mana yo hejuru kazuba. Urangambaniye, sine, sine, sine. Yesu we, haleluya! Sine, urashaka kurya iki uyu munsi? Ntabwo sinashaka tukahe. Mana yanjye. It's your time. Aho ushaka, Yesu. Agahinda k'imfubyi, ninde wakamenya? Nari nzi ko ari urukundo mfitiye. Gute? Sha, ndumva nisanzuye. Gute? Neza. Mwese wizana utuntu tw'imisatsi ndi kubona. Have nu. Ni umusatsi ndi kubona. Ntago nawe ndi kukubona kamugushi. Iwi bo bo, uyu ni favori boho. Babari. Mbabarira, Babari gitaba. Ndeka, ndeka. Ugushaka kuroka. Abazaniye ubwanwa asa ariko ushamaze gukora. Uribuka tukiri abana ukuntu twari ucyogosha, urabyumva, ugifite urutwe rumeze ukuntu. Ariko nawe ufite umutwe mwiza. Eh, Vugisha ukuri. Ariko gusuka nibyo byiza. Ariko byose byaramberaga. Ah. Yaba ari ugusuka, njye n'igipara cyambera. Ariko njyewe nagiye hinduka, n'ubundi ngiye uko nogoshaga niko Eh, nogosha, eh, eh, kuko nsigaye mfite eh, eh, imisatsi nyine iri aho ngaho. Uzi ukuntu wogoshaga, ariko sha sigaye ufite ntujya wogosha. Ndi kureba. I mean, ujya usokoza imvuvu. Ese hano hantu? Ariko sinigeze nkutera story z'ibintu byabaye. Ntabwo wabyizera. Ni ibihe? Uzi ko se nyine Jackie we na Sine na uzi ko se Jackie yagiye? First of all, noneho rero uzi ibintu Sine yakoreye mama we? Si wibuka igihe adusanga hano nawe uhari, akinjira agatabaza ngo Uwo munsi yaje Mama ari yararakaye. he? Yaje yararakaye. Baze ko Sine yari agiye kwicira mama we. Byagenze gute? It's a long story, chérie. Sine agiye kwica mama we? Cyane rwose, yari agiye kumutera icyuma. Ntabwo ibyo bintu byumvikana. Si uri kumva ari Gute se? filime? Gute nyine? Wari uzi ko Jackie ari we wishe umwana wa Sine? Jackie yiciye umwuzukuru? Pardon. Amasitori nyine. Ni ukuri kw'Imana. Nyine byagenze nyine kugira ngo afate uwo mwanzuro wo kwica umwuzukuru we, yari iyihe mpamvu? Kwari kugira ngo adaseba? Njyewe naje nzanye jus. Ibuka igihe twari tuvuye guhura, ngiye kugura amayinite, arumva noneho nkagura jus ya apple. Naraje nari ndi no kuyinywaho, nawe ndamuha, yanga no guhakariza, ahita ataka mu nda. Kandi nawe wayinyweyeho? Atataka mu nda nyine, tugira ngo ni za comedy ze. Turangije, mutahe ni ibiki? Noneho Sina nibwo umwana we yavuyemo, Sina arabidushinja. Umva, ni nacyo kintu yakundaga kumpora ngo umva ngo ntukagiye ngo naribagiwe ko wanyiciye umwana. Urumva akajya ahora anyurira nyine ngo umva ndabizi ko wanyiciye umwana. Namubwira ati: "Njye nta mwana wawe nishe." Kandi mwarasangiye? Kandi Wasomye kuri jus, nawe ayisoma. Nanjye namubwira ati: "Se ko twasangiye jus, nakwiciye umwana ubwo biturutse ku ki? Gute se kandi jus wanyweye nanjye ariyo nanyweye?" Urumva birarangira umwana wavamo saco igi. Ejo bundi nibwo yabimenye yari yiciye. Yabibwiwe Ntabwo nande? tubizi, sinabanza ajya mu bapfumu. Abapfumu akaba aribo bamubwiye ibyo bintu se? None se yarabyutse se arabirota? Nako imini yararyamye arabirota. Ariko nanjye kamubwire, mbuze ikintu nkunda cyangwa se ngize nk'ikintu nifuza nyine ku muntu nkunda, singiye kuba nkajya mu bapfumu, ariko nashaka ukuri. Maze ngareba nkabura ninde ubizi ko, ninde uzi ko nyine sinazongera kubyara. Ikibazo atabyaye. Shako Jackie ni umwana mubi, sina n'undi ntabwo akiga, sibyo? Amashuri ye yarayasoje, kaminuza. Yari kurera umwana we. Yarasoje. Yari kubyara akirerera umwana niyo atashaka, dore ko iyi Iva yaburiwe irengero. Ahubwo se Iva nabimenye? Abimenye se mu biki? Ubu wabona nawe yaranapfuye. Yishwa n'Imana. Ariko mama we yakoze ikosa kabisa. Ritabaho. Nyine usanga abandi babyeyi nyine bishimira abuzukuru babo. Niyo yaba ari umwana wo hanze nyine, babandi bavuga ngo nyine ngo umwana ntasagira. Nyine buri mubyeyi wese nyine avuga ati: "Akuzukuru kanjye kazankurire mu maso nzanakabone." Ariko Jackie yaranangaje, umuntu wica umwuzukuru we. Jackie nta mutima agira. Ziko nawe yakwica, uretse umuntu utinyuka kwica umwuzukuru. Noneho umwana urengana we kuri Igitambambuga. Umuziranenge, igitambambuga, urusoro ahubwo, umwana ataravuka. Iyo nza kwishyira mu mwanya wa Sine nyine, akabona njye Sine, mama akankorera ibyo bintu. Wamwica n'undi nawe yaramwishe. Deri! Deri! Meze bite? Nibyo neza. Meze neza. Ko nashaka kukubaza. Ndashaka kubaza niba hari amakuru waba uzi ku byabaye kwa Jackie. Nicyo kikwirukanshije kuvira hepfo umpamagara se? Kuko nabona uri kure, uri nko ku kilometero, ariko kubera nari nkuze uburyo utambukamo nibyo nashaka kureba niba ari wewe. Nese n'akazuba ntabwo nta makuru yaba yaraguhaye? Amakuru se yenyine ni iki? Nyine y'ibyabaye kwa Jackie. Nzi ko nteye ubwoba, njye nzi ko hari ikintu nkoze cyangwa se hari igikuba nciye. Aho nari mvuye. Oya. Akareka none se ibyo bintu ni ibiki uri kumbwira wowe? Nyine ntabwo wumvise ibyashikiye Jackie? Narabyumvise. Ahubwo se kuki batwaye Jackie wowe ugasigara? Eh? Eh. Kuko Jackie muhuje ibintu byose, sibyo? Jackie ibintu byose apanze nawe uburimo, sibyo? Ikibi cya Jackie akoze nawe ukihisha inyuma, ndabeshye? Ariko Deri. John, banza untege amatwi. Singiye kukubahuka hano mu muhanda, sibyo? Duhere ku bintu wahere kuri Kazuba mugirira nabi. Oya. Umuvunagura. Wenda. Ahubwo reka nkureke ukomeze iyo wari ugiye. Uretse gatoya. Ukuri kuraryana. Kazuba waramuvunaguye, uramvunagura, uvunagura mama. Byose ubyihisha inyuma. Oya, Deri. Woherejwe nande? Na Jackie. Ndabeshye? None batwaye Jackie, wowe urasigaye. Ugombe nawe biryozwe. Ariko Deri, ntuzi ko na Sawuli yahindutse mu nyuma akaba Pawulo? None uri Buri Pawulo. Buriya ahubwo ubundi twaherukana ryari? Uzi ko uheruka inzira muci? John, ibyo byose, Mana yanjye, naragiye ndatura, abapasiteri baransengera, ndababwira yuko n'umuntu yanshukaga yitwa Jackie nawe ngomba kumuzana bakamusengera. Uzagenda umukuye muri gereza bamusengere. Turebe ko yahinduka. Ubu Jackie baramufunze. Ndetse ntabwo uri kubyumva. Nsubiremo inshuro zingahe? Ahubwo kuba Jackie yaragiye wowe ugasigara nibyo bintu biri kumbabaza. Ndetse je bari kumfungiye. John, mu bantu nanga kuri iyi si y'abazima nawe urimo. Kuko nta cyiza wigeze unzanira mu buzima bwanjye n'ubwa mama. Uzi ko Imana ivuga ko abantu bangana batazaja mu ijuru? Wowe se ijuru uzaribona n'ibyo wakoze byose? Ndetse sinatuye nkihana, ubu sindakamarayika. Reka buriya nari njye nanakwirukanka inyuma ngo ndanagusuhuze, buriya ngo nsigaye mfite n'umutima mwiza. John, mu bantu nababarira, mu bantu nakumva ko nishimiye, wowe nturimo. Wowe nturimo. Uri sérieux se? Ndi sérieux. None se Deri, wenda ibyabaye byarabaye, baranshutse pe, ubu nta nubwo basi wanambabarira? Nshaka kukubaza. Turwana turi babiri. Umbwize ukuri. Mu iyicwa ry'umwana wa Sina wose ubirimo, si ubyihishe inyuma? Umwana wa Sine? Eh. Ndamwicara se duhuriye? Kuko Ko Jackie numvise ngo ni Kazuba Kazuba. na Kariza, wenda ntabwo nabyinjiyemo kuko ibintu by'amatiku nk'ibyo ngibyo ntabwo buriya ndabyinjiramo. Ntabwo Jackie yafata umwanzuro utabizi. Icyo kindi giguhakanira. Jackie se yafashe umwanzuro, afata umwanzuro wo kubwira ba Kazuba na Kariza ngo bakuremwo inda ya Sine, kuko jye na Sine turavuganye, ndamubaza se ubundi iyo nda byagenze bite? Arambwira ati banzaniye ji, atari icyo akoze twarayisangiye. Ubu ntabwo uzi amakuru y'uko Jackie ari we wakuyemo inda y'umwana we? Ndakakwambura, habe nta kintu na kimwe nzi. Cyangwa gushaka umuntu amakuru nyine nayo utazi yamenye. Oya, wenda je ikintu buriya nenda guhagarikiye, ndashaka gusuhuza, ariko nanone ngo umenye niba hari amakuru waba uzi ya Jackie, mbese amufungiye? Uzagenda ubibaza abapolisi, njye simbizi. Uzagenda ubaza abamutwaye, kuko nyine ntabwo namenya ahantu hose batwara abantu. Ese Deri, kora akayo ukiri muto. Waranshimishije se? Mbwira ikintu wakoze mu buzima ngo mvuge ati uriya mugabo basi ndamugira n'imuhe. Ni ikihe kintu wankoreye? Atari ukuza ngo uvuge ririya jambo ryarambabaje, umbwira yuko ngo ku isi ngo hari abagore benshi. Urabyumva? Mama utigeze umukunda. Oya, wenda nakubwiza ukuri nk'uko watanga ibivuga ati ukuri kurajyana, ariko Deri, nawe urabizi, noneho we wumva amakuru y'ibivugwa, urumva John bari kumuvugaho iki? Ibyo ni ikintu bamuvugaho. Eh. Nuko ndamutse mbonye na polisi ahangaha nayirangira aho uri. Icyo cyo kimenye. Ariko Deri, uzi ko nkubyaye? Ntuzanambyare wowe. Nta soni. Iyo nza kumenya ko ari nawe uri kumpamagara ndi kuzamuka, ntabwo nari guhagarara. Nuko nashaka kumva amateshwa uri kumbwira. Ntabwo se byarangiye ibyo uri kumbwira nikomereze? Mbese rero musabe ikintu kimwe. Ugiye kuntera ubwoba se? Oya, ntabyo gutera ubwoba. Ubu turaganira, wenda nk'umwana yarakaye akiri muto, ariko ntihagire umuntu uri bubwire ko wahuye na John. Nakubonye. Yego, ico conyine kiraba gihagije. Nahuye Sawa. utazongera kuntera ubwoba. Hanyuma unshakire ahantu Jackie yabafungiye. Uzamenya iki? Nimabona. Ntushake kumbaza birebera, we mbwira ati afungiye aha, byagenda uku, ahubwo n'ababa bari kunshaka ugenda ujijisha. Nimwe kimwe Ati, y'akazi. Nyine we bikore. Nimbikora sindahembwa. Reka John ntabwo ari umwana mubi. Uzabona impembe. Uri umwana mwiza. Umwana mwiza. Abana nzi aho bari. Utangiye guteshwa uvuga n'amagambo atavugitse. Wose urabona uri umwana, umuntu ufite ubwanwa bumeze gutya n'uruhara rwaje ku mutwe. Uri umwana. Bakavuze ngo uri umuntu mwiza, navuga ngo uri umwana. Deri rero buriya reka nkubwire. Mbwira iki? Uracyari muto. Iminsi izakubwira. Bose yarakubwiye. Niba utanambwiye izambwira. Kuko buriya mu gihe tukiri ku isi dukomeza kwiga. Sawa, nakumvise. Hari ikintu ushaka kumbwira? Hari ikintu ushaka kumbwira? Ndagiye ndigo ari gutinda. Ariko ibyo nakubwiye wabyumvise? Ntabwo nabyumvise, byasohokeye aha ngaha bicanga. Ntagire umuntu ubwira yuko ntunsakurize. Umva nkubwire, ntihagire umuntu urambwira ngo faka jewe nta soni. Rero ndabona ubayeho na neza da, ugitera na make-up. Kazi ntabwo bikureba ibyo, ahubwo ndibaza ko ibyo mwankoreye ubizi, uje hano kwenda iki? Reka twe nta kintu twigeze dukukorera Jackie. Ibi byose uri gucamo ni ingaruka z'ibyo wakoze. So rero amahame ishyurira ibyo wakoze. Iyo amenya ko ari uje kundeba ntabwo asohotse. Wowe ugomba gusohoka kubera ko uri anti wanjye. Ubu muranyishima hejuru yo kurengana. Yo kurengana. Ariko rwose koko ntabwo wakabaye waje hano. Kuko nakushinyagura ndabizi. Uzi ndugushinyagurira nta nubwo mba nicaye, mba nkuhagaze hejuru. Gusa by the way, kwambara ibibazo birakubereye. Iyi nawe bizakubera. Reka da, njye sinzigera nkwitura nk'ibyo wankoreye. Nzajya nkusura. N'ibiryo nabizanye babikuzaniye. Nababwiye ko ugomba kubisubizayo. Ntabyo nkeneye. Babihereza izindi mfungwa, ko atari wowe wenyine se. Ariko wenda zo zifungiwe nyine ibintu bifatika. Hanyuma se wowe ntabwo bifatika. Ufungiwe nyine akarengane wakoreraga umuntu. Icyo kintu uri kucyumva? Ntabwo ari akarengane wowe wagiriwe, ahubwo ni akarengane wakoreraga abantu ubica urubozo. Ubu se umuntu abyishimiye kuba ndi aha ngaha? Cyazi birakubereye Jackie. Kubona nyine uri kubabara, uri kuzenga amarira mu maso, ushaka kurira. Maze se mbwira umwana wanjye ameze ate? Umwana wanjye ko mukumbura amanywa nijoro. Yaba uzi ukuntu umwana wawe adashaka no kuzongera kukubona. Yaba uzi ukuntu umwana wawe arara arira hejuru y'ibyamukoreye. Wowe urifata ugakuramo inda y'umwana wawe, warangiza ukabingereka. Sije kubona nakica. Ubona njye noneho umuziranenge nkuriya. Cyazi Jackie, aha wararengereye. Aha wararengereye. Ni iki se utashobora? Wari kumureka tukamurera. Dore urupapuro yaguhaye. Ndarumaye. Umwana wawe akirasi. Hanyuma se kunzana byari munaniwe. Nakubwiye ati nashaka anabonye uko agutwikira aha yagutwika. Kirimana ndakugemurira. Cyafite n'umutima wa kimuntu. Iki? Ye? Reba nyine aho umwana wageze akwandikira ibintu nk'ibyo. Se wundi uri mubyeyi gito bingana bite? N'umwana wanjye aranyihakanye koko. Mana, ibi ni ibiki birimo kumbaho? Yari yakwihakana se? Ntacyo urabona Jackie, ntacyo urabona pe. Ibi ngibi byose turi kubizira kubera ubugome wowe bukurimo imbere. Nutiha umwanya ngo usenge basi uhinduke. Sha Jackie, na John azakuvaho. Kundeba kandi koko mukorano wa Sine ndawuzi neza. Se Mana, nagukoreye iki koko? Ni iki se utakoze? Cyaza uragaragaye mu gihe cya nyacyo gusa. Humura vana John aragusanga, ubundi mukore urukundo. No muri gereza muzicire y'abantu. Kuko iyo mwashakaga mubigezeho, mwabigezeho. Aho nimwishime rero, mwishime mudamarare, njyewe ndi hano ndengana. Humura ntabwo uzapfira musheri wanjye, uzasohoka kandi uzaza mu rugo. Ahangaha wenda bagiye kukugorora, niko nabyita. Bagiye wenda kugukuramo ubugome bukurimo imbere, ubudayimoni, uburozi wibitsemo imbere, wagira ngo wariye ukivuka. Basi wenda turebe ko wagaruka uri muzima, uri anti muzima. Kuko kabone na sinakwihakana, nta muntu n'umwe waterwa ishema no kukwita mama cyangwa anti. Basi wakwitonzaho gatoya, nanjye nkandika ibaruwa nkasubiza Sine. Uramusubiza umwana we? Umwana w'amezi 7, umwana wishe yavuka akabaho, umwana waroze azaba iki? Ese undi ko bakunda kuvuga ngo iyo ukuyemo umwana ari n'igihe utongera kubona urubyaro. Ubu ngubu sinatongeye kubyara. Ubu sinaba yitwa mama. Ubu urishimye ko nambaye imyenda nkaho nta myenda ngira? Uzi ikintu kinshimishije? Wenda nuko wazava ahangaha urabaye umuntu muzima, nta bindi byose bireke. Ariko urambona ukambonamo umupfu. Nanjye ugezeho kumbwira gutyo. Nanjye kukubwira ikintu kimwe, aho kubera ko nkuba uri mama wa Sine ntugengaye n'ikindi. Umugore wabuze umwana, mama wabuze umwuzukuru. Umwana wanjye mwamufashe muramwishe, mumwishe mu mutwe, agezeho kumbwira aya magambo. Ariko ntacyo, nagahora gahanze. Wowe n'ikitarazi uzakizana. Njye nyine ubu narategereje igihe wahereye umbwira ngo nyine ngo papa wawe azaza, ntaraza. Ikintu gisigaye kikoma nkagira ngo ni papa. Nyine sinumva nyine mufite amatsiko. Narababwira ati umunsi azaziraho nyine azaba nka surprise. Kandi ndabihe. Mutegereze kabisa mwihanganye. Icyiza nuko muzi ko arimo. Sibyo? Ugiye kurira. Reba mu maso yeretsemo amarira. Ese mbavuge ko abura nk'imyaka nk'ibiri kugira ngo aze. Mwayihanganira. Byakurutwa nyine ukatubwira gutya cyangwa kutubwira ngo nyine ngo azaza vuba. Kandi nawe nuko. Reba ibyo bintu byo kutubaza koko. Nyine birababaza ariko nyine icyiza iyo uganira n'umuntu uzi ko nyine ariko hari nyine amakuru ashobora kubagezaho. Nubwo yaba ari kure yanyu akaba afite umuntu yahereza kugira ngo abagereho. Nyine ibintu mwabyishimira. Biruta nyine kugira ngo ajye kure amere nk'uwabuze nyine wese. Simuzi ko hari se? Ese wundi dusanze. Uragira ngo turimo hagati. Nkaba mfite ibyishimo se bimeze gutya, nzi ko nta uwo muhanda ahari. Mbese mbavuga ko agiye kuzana ahangaha. Nguki? Ngenda. Eric, nawe hari ibintu ujya ukina nabyo man, nuko atari umubyeyi wawe ngo umubure utazi n'ahantu ari, uyoberwe niba yarapfuye cyangwa atarapfuye, ntabwo wabyumva. Namwe mbwira ikintu mukumbuye kuri papa wanyu. Yewe, wamugeze imbere namuhobera byonyine. Wowe? Byose. Sha nyine namwe mujye murashima n'Imana, kuko nyine umuntu aba yararwanye cyane, sibyo? Ni ukurwana cyane kugira ngo nyine bibe ngombwa yuko umuntu aza ahantu hasa neza, ahantu hatarimo ibibazo n'iby'agaciro byose biba kubera Imana, sibyo? Imana iba yabipanze. Rero ntimukajye mwicira urubanza ngo muvuge ati: "Si kuki ibintu byabaye, kuki twavutse mu muryango umeze gutya, ufite ibibazo bimeze gutya na gutya?" Nyine ibi byose biba kubw'impamvu, sibyo? Ndagira kandi mukomere, iri ni isomo nyine, ni isomo mwize, ni isomo ni inkuru muzaganiriza abana banyu cyangwa se inshuti zanyu, mubabwira ati: "Twaciye muri bino bibazo, njyewe nabayeho n'abana na papa, igihe kiragera papa turabana, mu minsi mike aba arabuze." Sibyo? Kare Kazuba nawe nyine arabizi, ubuzima bwanjye nawe nyine bumeze nk'aho ari bumwe, kuko twarababaranye cyane, sibyo? Ariko ibi byose nyine, intwaro ya mbere ni ugukomera. Karibu. Papa, Yesu! Bori. Abashiri, muri abo mumeze mute? Niba ari wowe waka ndengeye unde ganiriza iki, ese nkora iki ngo nkubere umwana wifuza? Ndeka mubyeyi, mbeho winyicisha agahinda, nanjye mbabara nk'abandi.